Urubwa rwamberanye kurya ujya ni nka projet barakoze kavuga ati murumuna wa nakumeze yese nawe Yesu. Mana yanjye koko uyu mugabo ndagukorera iki koko nshaka kunsangira na murumuna wanjye abandi bagore bajyaga babimbwira nkagira ngo mukubeshye kozi kamuhamagare mbaza icyo yamburanye basi icyo namukorera kimbwire ntimenye ko sheri wamburanye iki ku buryo ubona nawe kwigugana Yesu hari nta mukiri uhari sibyo imikino ntabwo ari icyo cyanzanye mu nubu nubwo amavuta asiga ahenze ntari turishanije umuzanye umuceri n'ayo mavuta n'ayo mafiriti n'ayo manyama niko narabihasize uziko abantu bari kugenda akabura amavuta ubwo sinabihasize ntubizi urabisize ku waje none se nibyo byanzanye muri uru rugo sinaryaga sinanywaga uri mu inzira va naje kugira ngo byibuze ngira amahoro ntekare ni wumunda uzira amahoro tse nayiguhaye uyampaye gute kanje gutereta muri umuna wawe Yesu uhamagara none hanga aza ubimushinje ndebe ukabyemera uri munzi ntabiva ifite amakaro meza ufite mu buzima oya nukandusha amagambo menshi urumva kandi ni nawe uri mu makosa aya makosa azamuye sikuri nka ari nka yanari kurira abana ikakurushobora ahubwo wowe ubugira ngo ndeba wabigize ari wowe wajya ngo wababaye kandi ninge wakagombye kubaba wowe rero ubugira ngo usige cyasha imbere ya murumuna wawe tuganire tuganire iki tuzamuye urumva ukeneye ukuzamura nanjye nkazamura bera babi okay ngiye ndimbye umva bera watuje nkabanza bera we vaya hano gi ubanga amazina bangwa hako wabona asurabona yabyemera ngo umugabo wawe ngo twetse mu duteretana urabona ibyo twari turi ntago yabyemerana ukwazi ibyo nakorera retse ikibazo kukindi ingingo kuyindi Yesu bera wari umubiki wari umubiki ndi mu gukora amasuku mu cyumba cyane ngira tujya mu nshuro zinga Yesu ne na gukinisha Jesus is love nena kugira ko ngukunda oya nena kugira ngo uri mwiza kabane y'umugabo barayaje urubwa rwamberanye kurya ujya ni nka projet barakoze kavuga ati murumuna wana kumeze yese nawe Yesu ukavuga uti zakora ibi ngibi muterestara kare yuko naca namubajije nabye aramubwiye byonyine akigera uwamurebye iri hejisho ijisho rya kibyeyi Yesu n'umwana ijisho rya kibyeyi yanjye mirongo hafi mirongo ine ijisho rya kibyeyi ariko namureba uramuturutsa ku rwaro mugeza ku musatsi si murumuna wawe se wasinze Yesu nasanze mukora ni zimeze zite Yesu se ariko ni brabango mukuru wawe yose je nasanze mugeza mpamvu gagahi iki ko ntawe ariko njewe niba mvuze ngo bera uyu musatsi wawe uwo muna bugira muri saba bakaretusha ne mukuretusha no kugira gutyo ibi bakabusura ukaba mwiza ugira ikibazo kuko ntacyo mupfana ko mufitiye muhe nyinshi cyane nabi rupfana kandi muri mukazi wanjye uyu nguyu umuri mukazi wawe kuyihako ari nyama gufuha hari Yesu mva ari umukozi wa Imana numvishe eh uje baje kuba yasengera urugo rugatuza rugasubira ku murongo byibuze iyo mbwa ntizagira ari na nomero ye nkamuhamagara iyo mbwa ntizantandagirire hano nkamuhamagara byibuze akaza akadufasha gusenga kuko ndabona urugo rwacu rusenyuke se twagize mu kwabuki turi mu rukundo n'umuntu none murumuna wanjye araje utangiye kunyikarakaza umvishe ko umbwiye mutari eh muba ngo ndese magambo mbwiye wayasubiramo ntabwo ibyo ni bigira abagore nge nta mwanya mbifitiye uyu murumuna wawe kumushinja gutamba yinkuki aho wowe umupasiteri ndamu aramutse nahageze nge nzamukuregera uvuga ukuntu uko narumero yitajya numva ngo barebe kubunda abakristo bose baraguye cyangwa uko mangwe yero rwose kare yero rwose kare amanje se kimaza gukora kuko umutima wanjye ukomeje kuvuma Yesu nashimwe. Muraboneza pastor. Yesu nashimwe cyane. Sinahimbaza. Yesu ashimwe cyane. Murakomeye. Murovugaga. Ni karibu pastor ni karibu. Ni mwavuga. Nuno. Bagasengere nari nafite nomero ye cyangwa mu. Nyine nuno uri kuvuga. Amaze mu mukozi Imana na Bibiliya. Aza tubwira ikimugenze. Niko twa nese hano mabwiwe niki?
ariko se wabonye ruhari ya hantu bari gutse ku muhanda abantu bari aho bakuzengurutse eh kiri kuvuga ubutumwa tuvuga ijambo ry'Imana ubutumwa bwiza Imana icubije cyagihe uyu mama yigeze kundarika ngo nzaba umusure tuganire urebe yate kuma namba kuzi kandi ngo ni uwo muranze yari yarandaritse mu rumwanya namaritse kurana muri ya maji urumva rero ni impamvu pasta naga yabesha wewe nata pasta kamugize ukuri unavunika ubu rero njye kunda bukungu nitwa mu gisha ko ntambisha mfite ngize uyu mugore utamurango ni oya ho muhumure rwose imana ikinzira nuko bamvugiramo rwo nikindi eh muhumure rwose imana ikinzira nta kibazo nuko murerwa ni mwiza ni nzobe uyu rwubitse ruzi gusagira amahane mabi Yesu ngiye ngo ndamuka gura imana ikinzira rwose arifata ngiye akanshinja kurya abantu mu munawe nguye umukoba ni isugi nge ndabizi neza neza iyi ni isugi Yesu none ngo nge ndabye mu munawe Nami nyirubutatu butagatifu waravuze ngo muzagira bakabakira uzabasabira umugisha Amen Mu izina rya Yesu Kristo tugeze muri ingando y'abaje n'abagaragu bawe tugezemo bemere kudufungurira amarembo kuko atubwi ijambo ryiza cyane mwami Yesu uratubwira ngo aho muzagira hose babiri batatu baterane bavuga izina ryawe uzurura kube hagati muri bo mwami tugeze muri aka kanya tujye kuganira ijambo ryiza rigana ku kubugingo bwacu ndetse kandi zatugeza iwa mwijuru mwami dufashe tugirire neza ikutangirane natwe usozenye natwe tubisabye imana mu izina rya Yesu amen Jesus is Lord ngira neza rero hari umwitwa pasteur inde nge nitwa pasteur Habiyakare Habiyakare namamaza ubutumwa bwiza inkuru nziza uko Yesu yayamamaje nitwe yasize avuze ati mugere ikirenge mucyange mwamamaza ubutumwa kugira mu mpera z'isi nina n'impamvu rero nange ngira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana mu mwanya muto cyane kuko mu kanya harahandi mfite ubundi butumwa ngiye gutanga kugira ngo ducunguze uburyo umwete tuti tudatinze rero tutizimbye mu magambo hano hari ijambo Imana yashyize ku mutima ijambo riri muri Ezekiyeli muri Yeremiya ibice bitanu umurongo wa mbere turasoma guhera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa kabiri haravuga ngo umutwe w'amagambo uravuga ngo ibyaha byabi bikabije bya ba Yerusalemu ibyaha bikabije by'aba Yerusalemu ijambo ry'Imana ratubwira ngo uhoraho aravuga ati nimuje mu mayira ye i Yerusalemu Yesu nimurebe mubarize mubaririze mushakashake abantu bo hose nihaboneka umuntu umwe gusa ukora ibitunganye agaharanira ukuri naboneka nzababarira i Yerusalemu umurongo wa kabiri haratubwira akonyera katubwira ati nubwo barahira mu izina ryanje nubwo barahirira indahiro zabo nibinyoma Jesus is Lord Amen tukongera tukareba irindi jambo ryiza riri muri Pastor Pastor ekatwe dusome ijambo ry'Imana bwite kugenda gato katwongere dusome ijambo riri muri Zaburi ya 139 haranditse ngo naribwiye nti nimugenzereze yanjye nzirinda gucumura nzirinda gucumura no mu byo mvuga nzaya mfata ururimi rwanjye igihe cyose ndi kumwe n'abagome abagome uri kumwe nabo ni bande ntago ari nshatse kuvuga iri ni ijambo ry'Imana iri ni ijambo ry'Imana none abantu bakamubaza pasta iyi ni Zaburi ya 139 hatacheka
magambo asagize bibiliya urasomisoza kuja mu buryo abagome abagome bonye ingenzi ingenzi y'Imana sikari jambo rya cyangwa rya rigezweho abantu bose ndu mugome mbego ntago uri umugome iri ni umugome ntago ari umugome umugome ntago ari umugome ntago ari umugome iri ni jambo ry'Imana iri ni jambo ry'Imana nimunyemerere kuko jambo ry'Imana tubwira ngo Nizina cya Yesu mana dufashe. Buri aba bagiye kuba hari kintu bagiye. Ijambo ry'Imana ritambuke neza. Shiri. Yego ngize kuri. Kuri mu pasite ni ngiye ntabwo ndikumwemera. Ntabwo ndikumwemera rwose. Nyine umwanya umwe ndi kumwumva. Ubundi nka mukemanga. Umuntu tujye kubona tora ngo ba. Nari ndimo byivugisha. Na muhamagaye. Ari murangiye mu rugo arabeshyira ubusa yibeshya kuba ngo ni mu n'igiciro cy'ijana ngo kwa dusengeye nakubwiye nge mva ntabwo ngira amahanga ariko buri gihe nanjye ni kumukemanga icyambe yatubwiye ngo tume anasengera aha ntiyabivuze ubundi akabwesha gurangwa nsengera nka kandi manganya ikankwereke rero ngiye kunushunga abantu nketa mbamenya ngiye ndi umuntu mubi buri amadini nayo zengutse mu cyane ngiye amadini ndayaza ngiye kuya mu kubita kazamini gato mbwene pastor niyo niho ni buri mu pastor ukuri duhanurira Ye wa mugani akugikoreje umva na menye neza kubanye nawe agahanura ko ngubari n'ukuri ndavivura cyane kuri pe leta menya ka atinye n'Imana ucyangwa ari babandi babeswa n'icyo cy'amafaranga kese uramu gusobora kandi muri kanyo wowe ibi ni bi none ni wemeye nemera se biki wemeye nemera se biki mukabona mana mushima ho nemeye iki se wemeye gise ndemeye nizomba nemeye cyavuze kitari muri uru rugo ahubwo impamvu ubwira ko ibura mu pasara rumusaza nuko ne yibanze ngo amugabo we ngo gukora ibi nibi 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 kujya ta kuvuzemo pebe uko numa myigirishwaga kwatavuza ko kwatavuza akazi ngumuhanura none yo bagubashize ku karubanda kwatavuza ko nijoro warayo nteye umugongo Uwe katabivuzemo. No, sasa wewe nyaba yasana ariko kuvuga. Takuvuze kuko. Amakosa n'aya. Nari mu rugo. Kevin. Kandi. Kevin. Kuva kuri A kugeza kuri Z. Na kimwe yibeshye. Kamwereke. Sakunteje. Sakunteje. Ahubwo mana ushimwe. Kanze gukunza. Toko z'Imana bazima bakiriho. Wese nze ngutumura umuntu w'umugabo none hariya. Baracyariho mana. Kanze ngutumura none ngore wumbera mu. Kimwe mana ushimwe. Ah nashemwe. Yore nabane kwa himbawe. Mana wa hindiye no mutima we mugabo ko yinangira bikomeye. Ariko kanze ngwereke. Njye muha njye mugize ko sha. Kanze ngutumura wumbera mu bingiye. Satani wakwaritse mana wundi nuwahe. Mana unkorera nziko ari mana igira neza. Pastor mwihangane gatoya ese kutabanguka wowe Yesu cyane kuri rute kutamugura se nika kwetu zandi ziba mu byumba by'abanyeshuri oya muhumure turaganira cyane mwihangane no kutabarwaye gato ariko nabyari ngo muko tugutekereza nk'umuryango none pastor uri pastor w'ukuri ndi pasteri w'ukuri cyane se pastor sengera aho bundi nge ngicengira muri revival church revival church church naganawe hano hano hakurya inyamirambo utaragira kurya nyuma hafi yawo nyamirambo utaragira kurya nyuma naho ngaho ku kapa ka ka 394 ukatira aho ngaho muri metro 200 uri pastor ni pastor uyu naho urasurerekwa ngewe imana yanshyize ijambo ryanjye ryayo ku mutima wanjye ngaho pastor dore imana yari hanga Reka dusenge imana imana ikinzira duhanurire imana ikinzira duhanurire noneho Zaburi irongera ikambwira ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntibicarane n'abakobanyi ntahagarare n'abanyabyaha amategeko y'Uwiteka Imana niwe azagenda akora inzira yo agendera mu nzira yose sibyo amategeko y'Uwiteka Imana n'ubwo ntago mpiriwe urumvanye n'umukobanyi ntago ari umukobanyi so mwashakanye yaje gukobana nyuma nitwa umukobanyi baravuga ngo iyo abana b'Imana bateranye n'umwanzi bari bugufi bwavu nera n'umwana w'Imana umwanzi akaza gati yacu ngo nimuze gume kibazo kiri hehe n'izina rya Yesu Kristo naye umwanzi Pasta duhanurire. Reka dusenye Imana duhanurire. Kugira ngo Imana yuruke ibane natwe. Dupfukame dusenge kugira ngo ngo gupfukama koko. Niba bitabagoye reka dusenge Imana. Mwami Yesu tuje imbere y'ubwiza bwawe. Turagushimye, turaguhimbaje nyine ngabe Imana
ko waturinze iminsi yose tambutse ukaba utugeje kuri uyu munsi wa none dushimiza izina ryawe yo Baba Yesu Kristo w'i Nazareti haleluya Mwami Yesu ugira neza ugira neza ubugacya bukira Mwami Yesu Kristo ndagira ngo muri uyu mwanya wa none nkuko dushyize ijambo ryawe kunyingiza imitima yacu kwa tugira ngo aho tuzajya hose tuzagenda tuvuge ubutumwa bwiza ngeze muri hingando mwami baruhijwe mwami baruhijwe n'ibibazo baruhijwe n'intambara mwami Yesu Kristo baruhijwe n'ibibazo bibaremereye muri bo mwami bafite intambara mwami intonganya ziri muri bo hagati muri bo radito cha Yesu Kristo y Nazareti haleluya haleluya urukubane natwe ijambo ry'Imana rambwira ngo nimugarukire Uwiteka Imana inani izamanuka iba hagati muri mwe data mwiza ngo ijambo ry'Imana uko nyine katubwira ngo nimucyurakaye bugacyurakaye ubabaye izuba ntirikarenge ukirakaye Yesu mwizina watugiye ngo anitugira mu ijambo ryawe tugapfukama tukagusaba uzuru kubane natwe radi pe Yo Yesu Kristo Nazareti. Uri hano man, uri hano muhamite. Nkambe Yesu nyirize. Ururuka muri twe. Haleluya. Wa mugabo we, ijambo ry'Imana rirambwira ngo ko uruhijwe n'ibibazo byinshi cyane uraremerewe. Kandi ufite irari ufite muri wowe. Ndagira ngo Imana yo mwijuru ikubarire usabe imbabazi kugira ngo ikubarire ibyo byaha byose ufite Imana inyeretse uri ahantu uhagaze mu muryango uri ufite umukobwa uri kumushishitira ukuntu umukora mu misatu umugira utujya kumusoma ndetse kandi uwo mukobwa sinzi nimba ari mwishywa sinzi ntabwo Imana yanyeretse yuko ari umushyitsi waje ubagenderereye ariko ndagira ngo Imana yo mwijuru kubabarira umunyikunde cyane Yesu Kristo n'umwami Yesu wa mugabo we intonganya mu rugo rwawe ndagira ngo uzishyire iherezo kuri uyu munsi wa none kuko Imana irambwiye ngo nuwongera ukabigerageza undi munsi wa rimwe kuko Imana yaguhaye urugo rw'umugisha Imana izo gukubita urushyi kandi izagukubita akanyafu gakomeye cyane Imana izongera ikwereke ikimenyetso muri wowe inyizina kandi icyo kimenyetso nukibona nzi ko bizateza kumerera neza pendukira mugabo we hindukira Imana mu ijoro nyine kwishimire Yesu Kristo Nazareti Imana ya Isiraheli na Yakobo Imana ya Isaka Imana ya Sedraka Meshake na Abednego rahabetute yo mwami Yesu ndagira ngo ururukire muri uru rugo fasha umugabo fasha umugore we fasha umukobwa bagenderere mwami dusabye Imana kuko byose bikorera icyarimwe mu izina rya Yesu Kristo urakoze amen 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 rahabetute Yesu Kristo karame pasti karame Imana yuko numvicaga kongera nabi gusa ijambo ry'Imana yatubwira ngo nimwanga nimwumvira Uwiteka Imana muzarya ibyiza byo mu gihugu kandi nimwanga mukagoma inkoko itawe Uwiteka izabarya hindukira hindukira Imana yongere kurebe neza mu maso hayo Yesu Kristo shimwanya guhora kugoma Yesu Imana yabinyiretse narindi mwiyerekwa mbona umugabo ahagaze mu muryango abona afite mbona afite umukobwa bahagararanya mukora mu misatsi ashaka kumusoma amagambo bavuga n'utugambo twiza mbona umukobwa yatwawe aho niraririra igerekiza ku busambanyi ariko iyi Imana igukebuye gutyo urahindukira Imana ikongereka kureba neza kugira ngo ngire ugarukire Imana. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo nimunsenga munyubahisha kandi mukansenga mubishyizeho umwete nzururuka mbi hagati muri mwe. Pastor. Imana yababarira kuri umuntu. Pastor. Ndakumva. Uravuga nk'ayabagombozi ukavuga Imana kuki utakoze amakosa y'umugore?
Iyo mana igaragaza uko ibibazo bimwe ni imana. Imana yanyeretse ko ari yo byose bitera bitewe n'irari ryawe. Kutanyurwa muri wowe. Ari we. Ubwo mbese ntego umugongo bakubite ngewe imana indenganye nge uyu mugwe kabutera sase yunguye. Ntagarungu. Kutavuze iyo mana itangaje amakosa ye. Ije muri imana tubwira ngo nimuterwa mujye bafata ariko ntimugaterwe muri murangize namwe muhindukira mwitere. Kuko nimubwira se uyu mugwe. Imana sista nawe nubwo kuzabura mukoze kumuti Imana yo mwijuru irebera hose cyane ijambo ko ribatsinze pase ka kumuga mbere wakoze gendimo gisendimo ntabwo n'umugore Imana irababarira n'umwihana ubukatura ko nanye ndi bubaba n'umugore n'imwihana Imana irababarira abagabo babarira ngo ngende ka kubaba ariko mwikwinangira uko yepaste jewe se gendimo waritse kwinangira umutima byose nati Imana ikakubwiye toka wende se pasta ndasoma wakoze ngaguru Yesu maze yero basoho ariko ngendero wakoze ukoze kwisemera ntawe musenye ndende ngumfasha umukobwa ndi kumusoma ndi ntago nkusaba n'Imana ibinyeretse urabo kugenda mu rugendo ngendero rero ndahumbira reka komeza twumugisha nakubwira gishaje wazigende n'umuntu Imana n'Imana n'Imana paste Imana n'umuntu kugenda n'umuntu ndaje kugenda dusengane ho gatoya umva ndabize ngo yemere gusenga Imana abantu b'Imana.